Reba irari cyuzuye mu maso ye, ngo nurakora n'akanyuma. Akanyuma se nugakora urahembwa. Sha, aho uzi ko uri ikimara. Jesus is Wagira ngo iyo nambara y'ubusa na kirene bajya bavuga. Twigendere. Si bebe nkubaje wansubiza icyongereza ahanga, reka mubaze. Ariko mperuka kukiga kera, ni mu kiga ubu ngubu. What is your name? My name is Agasaro Queen. Ah, sawa, biraje. How old are you? I'm 5 years old. Five, five, nta kibazo. Ariko nizere ko ku ishuri yawe bimeze neza, nzakugurira ice cream. What do you like to drink? Tea. Ah, juice. We say juice. Aha, what do you ice cream? There is God. Kado. We kadogo. Nakwitabye boss. What? Wanyitabye boss. Ako sha, witabisha amaguru cyangwa witaba mu kanwa kawe n'ijwi bimeze bite? Hari ibyo nabitegeka ko umuntu yitaba, icya mbere ni uko umuntu aza kumva ibyo umuhamagariye. Ariko sha, uzi ko ufite agasuzuguro kakurenze, ni njyewe ugukoresha cyane wowe unkoresha. Nabwo agasuzuguro kagaragaje igihe wamuhamagaraga kadogo, nitwa kadogo se. Umuntu w'umugabo ungana gutyo uri kadogo kubera impamvu z'akazi, urumva? Mbese ubundi utabaye kadogo mu mpamvu z'akazi, hano ni iwanyu? Tekere sha, yaba ari iwanjye nawe waba witwa kadogo sha. Jesus! Uvuze ngo sha? Sha ni ishati ya so. Nta n'isoni. Imvura igwa nisubira, ndakwigaruriye none utangiye kuntuka. Nzongera nkwirukane. Pfu, abakozi nkamwe ndabahaza. Sha ngo sha ni ishati ya data. Nambe nanjye ntago ndi imfubyi, wese kuri imfubyi. Ndi imfubyi wa Basi sorry, basi sorry, kari akaryohe. Jya kunzanira amazi va ninyweye mu kirahure kawe. None se ko papa yagutumye amazi mu kirahure, ubwo yazanye mu kirahure? Tekere sha, wicaye imbere ya so nawe byakubaho. Ushatse kuvuga ko umwana wanjye yaba akaryasi? Aha ntubirakariremo, kari akaryohe. Kajokinge na nyamunsi. Urumvikana uri kugaragaza umwuka wawe, niyo nagerageza kugutuka sinagutinda, ariko icyo nzi cyo abantu batunzwe no gutukana wakubaka city tower. Jesus is Lord. Ubu urarebye usanga ino nzu mbamo itaruta City Tower. City Tower se nyibamo? Ngutumye amazi mu kirahure, yazana, uzana ijerekani yuzuye, yazane hano. Aha reka nyazane, ariko wacu umugani mu kinyarwanda tukivamo ntabwo kikuvamo. Papa, ahubwo aho kunywa amazi yo mu ijerekani nawe nayanywa. Shayi tonde nawe wagipetiwe kanywe muhazi. Jesus! Mwana wanjye arakanywa muhazi, kanywa inzobya. Va hano, gira vuba vuba, pfukama hano. Reka mfukame, itegeko ririshubiye kurema. Vayo hano, vayo hano, nyegera. Nakumvishe mwidishye. Mwidishye, mwidishye ni iwanyu, iwanyu gusa nk'utararezwe. Ase bose ko birakariye. Fata no mazi uyanywe. Basi se ndakwanga. Fata no mazi uyanywe. Ndabeshya mwana we? Nafata amazi uyanywe. No. Nayanywe no mu kinga nayanywe. Uno mukozi uzamwirukanye kubera afite umwanda cyane. Uzi ko ari byo koko, nta kinyabupfura agira n'umwanda waramwishe, ndaza kongera kumwirukana. Ibyo ni byo mwana we. Aho wicara hano tuganire. Oh my God. Tuganire, umbwire uba wumva mu ndoto zawe uzaba, mbega ni igiki wumva uharanira kuzaba cyo kizima kabisa? Ubu se bose ari ifarashi nibwo ubona ari iki nabara mitira mwawe umuntu ufite amafaranga menshi. What? Kado, uvuze ibintu byiza. Ubundi nirinda ntega imodoka kubera iki? Wakibereye ifarashi ko najya nkugendaho ko byanyorohereza urugendo. Hey! Urugendo rwa nanga ifarashi na bene wanyu wakira ubwoba. Urumva ukuntu ututse papa? Fata imyenda yawe yose ugende. Shayi turize peti, uhagarikiwe n'ingwe aravoma, ariko uko biri kose urusha se ubwenge pe. Andusha ubwenge? Eh, nta kibazo, inyana ni iya mweru. Buriya nubwo andusha ubwenge, nahoze mbumurusha nuko nkuze ndashaje. Ah, inyana ni iya mweru, kari akaryoke bose niho birakariremo. Umva kado, gabanya amatiku. Icyo nakubazaga ni indoto zawe. Kuko njye ndaguhemba buri kwezi, uba wumva uzarya. Aha kubera amagambo menshi ndabona babinanukiyemo. Nimba iyo mba narubatse umunwa ariko simba nyiri aha ngaha nzabimbwa. Hari ikindi ushaka? Iki kado. Jesu! Aha navuga ngo narasaze, ubwenge bw'ibosi by'i Kigali bwavuye mu mutwe bujya mu birenge. Nzabimbwa. Simbwa nushaka uzabinyara ubwana, ahubwo reka nkubaze. Nizihe mpamvu wamaze ugaragaza ko uzabimbwa byibuze bifatika? Ndahera ku ya mbere yatuma nabo umugabo. Icyatanu numemba ku kwezi cyatuma mba umugabo se. Icyatanu. Ubu se ukiri iwanyu warayakoreraga cyangwa hari aho wajyaga kuyacukura? Apostle, we hear of this. Naho rero iturize. Icyatanu memba simbisubiramo nicyo kizatuma mbimbwa. What? Jya uharanira kuba umugabo ntugaharanire kuba imbwa, kuko umugabo niwe muntu. Naho imbwa se imbwa igira akahe gaciro? Ngambwira nyine agaciro k'imbwa. Shaye turize wowe uri umugabo wubatse inzu yawe n'amafaranga urayafite. Aha ariko ikintu ngiye kongera, yawe uri umugabo iramba ntabwo uba warayizanye hariya. Ni umutako se, ni ivaze se, wapi? Ni umurinzi w'igipangu. Ubwo kado, izo nizo mpamvu zonyine tu zatuma ubimbwa. Aha no kuba imbwa byari bikwiriye. Ubu si icyatanu memba ziriya nyama imbwa irya cyazigura. Nzaba imbwa njye mbanza ndye ziriya nyama ziriya mbwa. Yego ko gitare c'amahanga. Bose ikintu cya mbere cyatuma mbimbwa. Imbacu umugani mu Kinyarwanda ati Imana irebera imbwa n'ihombe. Nese nimba Imana irebera imbwa idahumbya ni gute njye natakwibera imbwa? Icyo ngicyo. Nese uwo mugani bawuciye kugira ngo uzabe imbwa, ngaho mbwira icya kabiri niba hari icyo uzi. Bose icya kabiri umutima w'imbwa Imana irare waretse. What? Bawuciye ko birakariyemo. Ariko bose icya gatatu nyikubwire. Voka y'imbwa imanuka iyi. Nuko uravuze. Ntabwo uvugishijwe, ngaho mbwira niba hari n'icya kane cyari icya gatanu ra, hanyuma uvuge uvuye hano. Bose icya kane gituma nzava no muri uru rugo nkajya kugira inama urubyiruko rwose ruri hanze. Kigatuma bose babimbwa. Ntambwe ibura ijana bose. Mumbeshe. Ntambwe ibura ijana. Reka nze ndebe ko hari ijana ufite kado. Ngo iki? Iki kiganiro se cyarikodinze kuri flash ku buryo usubiza inyuma ibyo wumvishe biba ari ibyo ngibyo. Reka nze mucaka. Ubwo se ufite ijana cyangwa nta n'ikintu nsanze mu mufuka? Mfite desa bose. Bakado uzibera imbwa uransinze koko ndabyumvise. Jesu! Twigendere rekana n'iyi mayibobo. What are you running? Hari ikintu nibagiwe kubaza. Petit frère yaba yabyutse sha? Petit frère wawe shajya kwibaza inka Nyabugogo. Imbwa ishinzwe kumenya se nimba petit frère wawe yabyutse. What? Hey! Icyo kubyuka saa sita sibyo bigeze ku meza. Jesus is Lord. Hey! Aye mi temi ba mi. Ubundi kino kigo ntabwo kijya gikingaho. Ariko ntabwo gikingaho ko n'inzira ndende. Yego ko gitari c'amahanga. Yego cya kigo kiryamisha kuva irya n'inzu ya boss yabaye roje sha. Erewe nkayoberwa impamvu banyirukana. Cya kiryamyemo n'abagore. Abagore si bo bashinga sha, abakecuru gusa. Ariko se uri santu man, ninde ukunzirikije muri iki gitondo koko? Undebere nkawe. Simani dupfa iki koko? Ntabone ibyiza unesheje warungu. Siko nari narakora n'akanyuma. Reba irari ricyuze mu maso ye bakanyuma ngo nturagakora gakorwa mu nda n'inyabutongo. Hanyuma se nugakora urahembwa. Ngo ndahembwa, ndahembwa ibyishimo nyine. Nawe utazi n'ubwenge kado. Ye baba we, wabona utanabizi niki? Ndemba wowe. There is God. Oh. Murahembwa ibyishimo bya nyuma. Iyo ujya muri lodge ukava mu nzu ya boss. Ubushize waranyirukanishije ngo ndya cyane. Wakira urwenya iwanyu. Uri garafureri wanjye, urumva ari yaso? Wa mugabo. Aha, wowe utari imbwa biragaragara ugararanye mu nzu yawe. Aho ariko mubera ibigoryi ugeze imyaka 30 yo gushaka. Aho bagashatse ujye mu nzu yawe ngo ni ya boss garafureri. Yego ti. Wowe utari imbwa ndakubona ku myaka 40 ugikora ikiboye. Ambe nanjye ukwezi kurangira nkahembwa, wowe uhembwa ibyo se duhuriye. Shaka do, umusazi arasara akagwa ku ijambo koko waba hubaye mbwuramuka. Ahubwo umbwiye akantu k'ubwenge karanyubaka. Shaka akantu nanjye waningitira ikiboyi ku myaka yanjye 30 nzageza 40 nk'iyawe nanjye mfite inzu muri uyu mujyi wa Kigali. Sumva urigaruye imyaka ya 30 ufite uzagira 40 bafata pansiyo. Kuri pansiyo mvuze hari icyo urenzaho se? Atangiye kunsuzugura ugakabya. Ubuse ku myaka 40 yawe ku gatabo ka siko umaze kugira ubwizigame bungana iki? Aho bibera ibigoryi naha yewe ngo sako umusore ugikoresha sako n'uyu amabanki arahari nuko navuze ntabwo yanyishyuye sinshaka kuyamamariza. Yewe ntawakurenganya ubwenge bwawe n'uwo buganisha, ahubwo se byahiye nigire kwirira kado. Ngo byahiye ve wirire garafureri wawe yahaye igisaza nkawe. Ngo numva wirakaza bakoze mu ikofi ya so wapi? Ni ikofi ya data wowe. Ariko sha petit frère, nawe kado ko numva muterana amagambo mutukana hano, ninde urimo gutukana muri mwese? Si ikisi ko muvugira rimwe nk'amajwi ya radio urumva namenya ari nde watukanye. Ariko ni iki? What? Ndabona ari uyu nguyu uri gutukana. Mwana wako kantu uvuze niko. Umva petit frère. Nzani no mayibobo hano. Nikibyumva se? Cyane we mayibobo, ndagara zaso. Unjyana, nifite amaguru ndijyana we. Nurekira njye inyuma rero. Continue. Kozi yigiza kara akajya he. Tebuka hano kazo, tebuka hano. Petit frère mubwira aze hano. Petit frère kamubwira. Aho kugira ngo jyewe imbisiri nk'iyi kizamenyere. Ntajya nta hasi nkweto. Ryama. Urabyanze se? Papa kingizeyo kitanyica. Bajya ngiyo nambara y'ubusa na kirene bajya bavuga. Urahembwa. Sha, aho kuri ikimara. Ndehemba ibyishimo byo bituruka kuba ibintu biragoranye. Uretse farumasi biragaragara. Data nyibwire. Ngo ndahembwa, ndahemba ibyishimo nyine. Ngo ndahembwa, ndahemba ibyishimo nyine. Aho utazi n'ubwenge. Ego ko gitare c'amahanga. Bose reka nkubwire ibintu bine byatuma mbimbwa. Birangamanye. Bose ikintu cya mbere cyatuma mbimbwa. Imbacu mugani mu Kinyarwanda ati Imana irebera imbwa n'inkombe. Nese nimba Imana irebera imbwa itankombya ni gute nyina atakwibera imbwa? Reka.